Uje na none ikaze cyane kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari igihe umuntu akora ariko kugira ngo udufaranga azatumarane kabiri mu biganza bikaba ikibazo. Hari ukuntu nyine uba ukorera make cyane noneho ugasanga n'ibyo ukeneye ubwabyo ntibivamo. Ibyo ni ibintu biba byumvikana, ariko hari n'undi muntu ukorera menshi ugasanga nta kintu ajya yibikaho. Nko ku bantu bahora batongerwa, nyabuneka uyu muntu nta kintu ashobora gutunga uretse Imana yo mu ijuru yonyine, ugasenga ikakwifashiriza. Uyu muntu nta kintu ashobora gutunga. Kubera iki? Bene bano bantu babahiga mu buryo butandukanye. Hari igihe ubucuruza noneho bakaba bafata nk'amafaranga yawe, erega umuntu aza no kukugurira ari afite iyo ntego akaguha ye, noneho wowe ukamugarurira. Mu kumugarurira akagenda agakoresha ya mafaranga yawe akayamagira kugira ngo uzongere utunge ifaranga, bikaba ikibazo. Hari nubwo yabona za pe undi abantu bakore abantu uko bishakiye, nyine umuntu aguterereza ibyo yishakiye ukayabona menshi menshi afatika, ariko kugira ngo yamarane kabiri bikanga, ugasanga ubuzima watangiye gukora ubamo n'ubundi nibwo kibayemo. Nyine ni bwa buzima buri aho ngaho, n'undi muntu yavuga sebi uramuntu uko akora cyane ubundi bigenda gute, ugasanga uhora ukemura ibibazo bidashira. Nyine yaberwaho gukemura ibibazo nicyo abereyeho, ariko nanone ukabona hari ibyo uba ubona bikabije. Iyo uzi neza cyangwa se ko biganza byawe kuno umuntu ashobora kwaka nk'amafaranga noneho akagenda akamagira ibiganza byawe, yesi ibiganza biramagirwa kugira ngo uzagire icyo utungamo bikaba ikibazo. Ufata umucanga n'umunyu, umucanga n'umunyu. Impamvu bafata umucanga n'umunyu ni iyihe? Gufata umucanga ni uko hari igihe agenda agataba ubutunzi bwawe, icyo ni icya mbere kandi mu byumve neza. Icya kabiri gufata umunyu ni uko uhumanura, ugiye guhumanura ibiganza byawe. Ni ukuvuga hari ubwo bagutabiye ubutunzi barabutaba yewe, hanyuma bakanahumanya ibiganza byawe. Ni ukuvuga ngo iyo bagutabiye ubutunzi n'ibiganza byawe baba babihumanije burya. Ufata wa mucanga n'umunyu ukawushyira mu kiganza, ugasenga isengesho ritaburura ubutunzi bwawe aho butabye. Birakora keretse ku muntu utazi kwizera. Ugategeka iyo mbaraga iyo ari yo yose yicariye ubutunzi bwawe ikabuhagurukaho aho babutabye hose, uhereye uyu munsi n'iteka ryose ntibuzongere gutabwa ukundi. Ibyatabwe byaratabwe, ibyahise byarahise, agaciro kabyo kararangiye, ariko uhereye uwo munsi ugatangira bundi bushyashya. Bya kera bigashira bikibagirana, ugatangira bundi bushyashya. Wa mucanga ubwo uri mu kiganza warangiza ukawumena hasi, ukawujugunya hasi, nyine ukawujugunya ku butaka, ugasenga isengesho rihumanura ibiganza byawe guhera uwo munsi n'iteka ryose. Ibyahumanije ibiganza byawe bikavamo, iyo myaku n'ibyo byose biri mu biganza byawe bikavamo none n'iteka ryose. Warangiza ukagenda ugakaraba intoki ugakoresha umunyu n'umudarasini. Iyo ari ifu ufata umunyu uyu nguyu usanzwe mu gikoni, kubera yuko wo mu nyanja udaseye cyane utanoze, wa wundi unoze cyane iyo atari wukoresheje uriya wutubuye ushobora kugukomeretsa cyane, ukikuraho ikibazo kimwe witeza ibindi. Hanyuma ugafata gakeya mu mitwe y'intoki, ugafata n'agafu k'umudarasini. Kudafite agafu k'umudarasini afite utuvuvu, uradufata ukadusekura noneho ukadukuramo agafu akaba ari gukoresha. Ugafata gake gake nko ku munyu ni mu mitwe y'intoki, ku mudarasini ni mu mitwe y'intoki, ugashyira mu kiganza hanyuma ugakara ukabikaraba byombi, nta sabune nta n'ikindi kintu ukoresheje, ugakaraba amazi asanzwe nyine. Iyo urangije gukaraba urareka ukumuka, si ngombwa kwihanagura intoki z'undi ntiharigeze itazumuka. Hanyuma gukaraba mudarasini n'akunyu byo ubikaraba iminsi irindwi.
wenda nko mukantu ushobora kuba wenda ubikamo nk'amafaranga ukajya ushyiramo akababi k'umushengesha ntabwo bongera kuguhuhera ngo bibakundire oya cyangwa se ugafata nk'inote imwe mu zo ufite ukayizingiramo akavuvu k'umudarasini waba udafite akavuvu k'umudarasini ukazingiramo agafuku k'umudarasini ukayibika ukayihorera si ngombwa kuyigendana waba udafite umudarasini ugakoresha karafu ariko udukarafu two ushobora gufata turindwi akaba ari two ushyiramo muri ya noti nyine ukayibika bya bindi bavuga ngo baraza noneho bahumanya ibiganza byawe ntabwo bishobora kubahira kandi niyo ubona bongiye bahagurutse uragenda ukongera ukabikora cyane ko ari ubumenyi ubumenye ntabwo ari umuntu wongera kubaza ngo ese ngo ibi noneho ndabigirane oya uragenda ukongera ugakaraba hanyuma ugahumanura ibiganza byawe nizere ko iki ngiki cyumvikanye mwakoze kubana nanjye kunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no ku bandi ndabakunda cyane imana ibarinde